Banyarwanda, Banyarwandakazi mwese mukurikiranye Rwanda Paparazzi, kanda subscribe kuri channel YouTube. Hello, Rwanda Papers TV. Again, we are back. Welcome to my Rwanda Papers TV. Yeah, ni jewe Mr. Cube wageze kigana Rwanda Papers TV udukoryo udushya idukibuse bya byaranze weekend. Ndetse twibira Rwanda Papers TV tuba twagiye dushakisha ahantu hose ari udukoryo hari imano hari iki no kuri uyu munsi twatembereye ndakeka muri ibintu biri inyuma yanjye. Yeah, nibyo mukanya tuza tubazana tuganira. Ya ari Rwanda Papers TV murabizi mu dukurikirana ahantu hose hatandukanye. Ushaka kudukurikirana kuri Facebook Rwanda Papers TV, mukadukira kuri Instagram Rwanda Papers TV, ndetse mukajya kuri YouTube channel yacu Rwanda Papers TV mukamanuka hasi mugakanda konsogera den mugakanda subscribe mugakomeza kurikira namakuru yacu Rwanda Papers TV. Ni tujya twiburira mukanya ndaje mbagezeho aba bantu bacu twasuye murakona kuri background yanjye inyuma barimo kubyina ariko mukanya ndaje mbegere tujyane nabo ikiganiro cyose kirambuye kandi murabona kari imano zidasanzwe. Rwanda Papers TV turagaruka mukanya tugezaho aba bantu bacu twasuye. Yes, nkuko nabibabwiye Rwanda Papers TV mwabonye imano twazigezeho siko twabwiraga nkuko mizi Rwanda Papers TV tuba tugende ahantu hose dushakisha abantu bafite udukoryo imano zitandukanye. Ya mwabonye ndi kumwe n'abantu hano. Ya ndi kumwe na coach wawo. Coach salam. Coach salam bro. Umeze ute? Ni fresh. Coach umeze ute? Ni sabya atari. Amakuru yawe? Ni meza cyane. Ndakubona twatembaga turabona muri mufite imano zitandukanye muri kubyina byifashe gute hano kuri street. Shani fresh urebye yana turabakiriye muhawe ikaze kabisi wacu nubwo nta miryango mubona ariko turumva turi muri sale already. So ni karibu cyane hano muje mwakiriwe n'abantu bita Ndaganza Dance Academy. Iyi ni team yanjye yafoundinzwe mu mezi angahe hashize ko imaze imyaka ibiri yitoza yari itarabona izina. Hano tukaba dufite n'umwe mu banyeshuri banjye bateye imbere bakagira ishuri ryabo akora muri Sakata Dance School. So coach waba witwa nde ko ngende kukwita coach ko musanze uri gutoza abana? Wakoze kumpa icyubahiro cyo kunyita iryo zina. So ngiye banyita ubusanzwe amazina nyakuri ni Binego Ibrahim aka Ibrahim Zeti. Nkaba ndi umubyinnyi professional dancer artist, nkaba ndi n'umwarimu wa Ndaganza Dance Academy, nkaba ndi n'umu designer tailor ndadoda imyenda. So multi system bitutaravu. Of course. So Ibrahim, yes man, igitekerezo wagitekereje gute cyo kufata abana ubahurize hamwe ubatoze kubyina ko rwede ibi ngibyo mbere ukakera cyane mu myaka ya kera za good guys za bad boys. So ni ukuvuga ngo nanjye nicyo gihe natangiriye kubyina. Actually maze imyaka icumi, mfite experience y'imyaka icumi mbyina. Maze kumenya kariyeri yanjye ya nyayo yariyo nkayihitamo ko ari ukubyina. Ni imyaka icumi ishize, ariko na before najyaga mbyina just as a solo dancer. Nanjye narigishijwe hamwe na hamwe ariko abarimu ntibabashije gukunkomezanya kubera ko nagiye nshakaho ni improvingira. Nagiye nkorana n'ibigo bitandukanye by'urubyiruko. So nyuma yaho nza kwisanga hano abanyeshuri nigishije mu kigo kimwe cya Club Rafiki. Nyimaje guhagarika akazi kaho biba ngombwa ko duhura nabo baranyisabira ati turacyifuza ko twigisha, niko kubazana ahangaha. So Ibrahim, je kintu ndi kwibaza na none gishobora kuba wenda ni gute ababyeyi baba bana babyumva gute kugira ngo
Sababu utabumva ko wenda hari izindi ngeso mbi bagiyemo uko bandi wabumvishije gute kuryo wafata abantu bana kugira ngo bahurize hamwe mu mwaka w'igikorwa. So ni ukuvuga ngo umubyeyi nyarwanda hari hose aziko umwana ugira ahantu hari igikundi cy'abajama cyangwa se abakobwa benshi bifatanyije hamwe nta kiza kihava. Ariko mu byukuri hano ni nko kwibeshya nabyita kwibeshya cyangwa se kudaha umwanya cyangwa amatwi umwana wawe icyo ari kuvuga. So ubu ngo ababyeyi baba bana ndi kwigisha ubu baranzi turaziranye tumaze gukorana inama mu minsi yashize so twarahuye face to face barizera ko iki gikorwa atari igikorwa kibi kuko bamwe muri bo baranzi nanjye nyitangira so bashima aho ngeze kandi nta kindi kintu cyanzamuye usibye dance. Okay Ibrahim, mbere yuko wenda utangira bano bantu bafatwa bahuriza hamwe mugaba mwatangira gukora dance crew yanyu ndagaza bishatse kuvuga iki by the way? So ndagaza ni ijambo ry'ikinyarwanda abantu benshi bazi cyangwa se n'abatarizi bashobora kurisobanukirwa nk'ijambo rivuze kuganza, gushobora kubasha cyangwa se guserukira abandi, mbese ni ukwiha icyizere cy'uko wowe ubwawe urashoboye iko umuntu kose yagufata wowe ubwawe uriyumva ko ura muri make ntabwo muganzwa, ntabwo tuganzwa, mbese nta cyatunesha turizeye. Okay so ni ukuva mumaze igihe kingana iki? Twe tumaze imyaka ibiri, uyu ni uwa gatatu ugiye kurangira nkorana n'aba banyeshuri. Gusa mu gihe izina ryacu ryatangiye kuzamuka ni vuba aha mu mezi abiri atatu ashize, nibwo ndaganza yasohotse. Ubusanzwe njyewe nkorera muri team ya Afro House Dance Crew yitwa Team Afrokasa. Afrokasa bisobanuye kasa ni K Kigali based, ni uko itajyamo ariko irimo kugira usobanukirwa ibyo nshatse kuvuga. Ni Kigali based Afro House Street Dance Academy. Okay. So iyo ni kasa. Kasa, aho ngo ndabyumva. So niryo tsinda nkoreramo, niyo team yanjye, n'indi nakuriyemo bita Cress Crew yakoreye Kimisagara ni Nyamirambo. So tukaba ubu ngubu dukorera ku kigo cya Gisimba Memorial Center n'abagenzi banjye harimo bita Afro Khalifa aka Bobo Elvis. Afro Khalifa Air, akaba harimo aka Bobo Elvis, hakaba harimo na Ivan Nova Afro Nova, tukaba dufitemo n'umukobwa muri iki gihe utarimo urakora ariko uzwi cyane muri team yacu bita Sata uturuka mu gihugu cyo mu Buyapani. Okay. So aho kuva mwatangira mujya mugira mubona nk'akazi biraka cyangwa iki mwatangiye kubona biraka? Twebwe nka team Afrokasa turabibona, usibye nibyo tukorganiza ama event yacu bwite afasha urubyiruko guteza impano zabo imbere. Aba buri mwaka mu kwezi kwa 12 n'ubu muri tariki 28 turayifite, yitwa Get Up and Groove. Second edition igiye kuba. Nyuma y'ibyo tugira ibiraka bitandukanye, uwifuza kuduhamagara mu bukwe ni kwa kwikoraho tukambara neza imicongo tukajya gukora akazi tugahembwa. Mukifunga kamwe. So ndashaka kubaza kuri ndaganza. Ndagaza yo wari watangiye kubona, wari watangiye kubashakira wenda nk'ibiki biraka ahantu gutya akazi? Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ikigoye mu babyinnyi ni ukubona nka company mwasinyana contract yo kuvuga ati ufite akazi kazahoraho cyangwa se kazagira igihe runaka kamara uri kwinjiza. Gusa iyo ntako dufite tudushakisha mu yandi ma company akeneye ababyinnyi, tukabandikira tukabereka ama videos dukora cover, bakareba ibyo dukora bakumva niba bijyanye na publishment yabo. Niba bagiye kupublisita ikintu bakaba bakenera umubyinnyi tukaba twashyiramo move zacu. Ariko ubu ngubu ndaganza imaje gukora ikiraka kimwe cyayo cya mbere yakoreye muri restaurant yitwa Kiseki, iba hano Kimihurura imbere ya Mamba, ni restaurant y'Abayapani. Reka tugaruke no ku munyeshuri wawe, nawe usigaye ari umwarimu. Mize fresh cyane. Umeze bo? Umeze bo. Witwa nde? Nitwa Sano Brown. Sano Brown? Sano Brown. Brown, bimeze bite wewe uri kumwe na coach wawe, bamwumva umeze gute ari wagutoje nawe ukaba warashinze ishuri ryawe, bamwumva bimeze bite? Yamba nishimye cyane, ndishimye cyane ko yampaye ubumenyi, ubumenyi yampaye anyigisha, nanjye nawe byaje umusaruro. Songura muri association mwana ukundwa Kicukiro, barampamagaye mbere kandi uko yabibabwiye videos zacu zanjye ku giti cyanjye kuko ninjye bashaka kureba nk'umwarimu. So ndazohereza muri bizami and then ndatsinda. Uranatsinda? Ndatsinda. Twari turi kurushanwa nyine bashaka abarimu, ninjye waje gutsinda.
So sakata nkuko wababonye nabangaba aina kompetisiyo iruka gutwara. Eh, okay, kompetisiyo ni mwetwayaga nahe? Kuwagide. Ubwo hari arimo amakuranga ya bari bitabira iryo rushanwa. Ya, hari arimo amakuru menshi cyane, Muza muri kumwanya wa mbere. Eh, kumwanya wa mbere. No yari mu mpinyi wawe. Eh, si mu mpinyi wawe. Eh, bite wowe. Amakuru yawe. Eh, kumbona urumva ufite ibyatanu. Kuri dance leos. Eh, umbwira. Kumbona urumva ufite ufite imyaka igahe? Ufite 14. Ufite imyaka 14. Watangiye kubyina ufite igahe? Eh, ni kera cyane. Naryari? Natangiye ufite nk'icyenda. Eh, ufite nk'icyenda? Murugo barakwemereye? Ubwo se wateye sejuka kugira ngo bakwemereye? Nino urababwira ati giye gusura runaka. Ehe. Ukahita uca nyine ukagenda. Ugahita? Ugahita uca ukagenda. Ukajya kwibyinira n'abandi bana ku muhanda. Ehe. Nese bakimara kumenya, bakimara kumva ko uri ari byo wagiyemo. Ntabwo wifashe nabi? Oya. Nyine naje kubatera imitwe ndababwira ati nagiyeyo kandi nagiyeyo mwejo ndababwira ati nagiyeyo uyu munsi gusa barabyemera wajya mu rugo utangira kubabyinira babona ni byiza barambwira ati uzajya ugenda so mumaze gutwara igikombe muri iryo rushanwa mwari murimo ho babonye uzanye igihembo si bishimye barishimye bakubwiye gute Harambwa ati komereza aho ngaho ngo nawe uzagira icyo ubona. Ehehe. Ehe wana courage ubishyemo ingufu kabisa. Okay, undi ninde nawe wana uri muri group yawe? Hano ari captain wawe. Captain, ya, captain. Imeze bite captain? Neza. Ehe wana kona, ehwana. Wambaye nka Eddie Kenzo. Yego. Eddie Kenzo se wari wabona Eddie Kenzo kuri yambara? Ndamubona. Yambara gutaga kitazinga ukuntu nkuko ngoko. Ehe. Witwa? Manyita Manzi Kenny Vivi. Manzi Kenny Vivi. Vivi vipi? Vipo. Vipo. Eh, ufite imyaka ingahe? 14. Kuri pa urebaho? Eh. Uzi inga kai gapa iwanu kubita abantu bose bakibura. Kupe ya danje. Kupe, kupe raize. Eh, reka dukubite mu ka kupe gatoya. Mugiye yo gatoya kadukubitire. Kupe. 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 Ale, ente. Nanga urabemeza byatari. Nanu mwe wakurikira kuri coupe. Nanu. Eh, nindo ndi ufite dance hano abandi batajya bayo. Dufite na arabakobwa ari. Eh, bado wakobwa ari. Ah, sister. Wow. Mama kuze. Ewa. Sister bites. Nisa. Amakuri yawe. Ni meze. Eh, no yahubwo se nayo ibonye kuko ufite na bakobwa. Baruze. Eh, wewe twa nde? Nge banyita Musabyuera Jemima ngabana ndumubyinnyi wa Zeti nkuko yabibabwiye. Eh, wowe uri wa Zeti? Eh, ngabana ndumubyinnyi wa NDZD coach wacu akaba ari Zeti. Okay, wow. So wewe kuzamo hano kujya ngo utaje muri group utaje kubyina wabitangiye ryari bimeze bitewe n'ubwambe tu mukobwa naga ukobwa basanzwe bajya mu ma group cyane yo kubyina. Wewe wabitangiye gute? Nge muri make. Nabyirutse nkunda kubyina mu kubikunda ngira amahirwe mbona umwarimu bimfashamo aneza imbere mu mpano zanje ndamukurikira nubwo dukorera street ndabizi ko bizageza igihe kubera imana bigacamo tukajya tujya no hanze kuko urumva ndaganza icyo bisobanuye dukeneye kuganza ibintu byose andi makuru yose tukayaganza niba tuganze tukiteza imbere. So wowe ufite imyaka igahe? Njye mfite imyaka 20. 20 watangiye kubyina ufite ingahe? 14. 14. Ndose mu rugo bakimara kubona ko nawe uri umuntu w'umukobwa bakumva uri kumugirana n'abasore. So ifata ukundi kono? Oya nago ifata ukundi kuno kwa ko umwarimu wacu abasobanuye. Nyine mbere babifataga mu kundi kuno bakumva ko mbese umubyinnyi ubundi abantu benshi nk'ababyeyi nago bakunda abakobwa babizina bumva ko tuba dufite ibindi turimo ariko iyo bamaze kubona ibyo dukora hari n'umunsi dushobora gutumira ababyeyi bacu bakazika ibintu dukora nabo bakagira ngo bakabikunda bakumva ko nta kibi tuba turimo. So ubwo wenda ko hagiye muri abasore bari hano muri abahungu wenda agira utangira gutereta iki niki atajya guteta asugura mubuza bigenda gute? Kareka ntabwo wabikora. Ndabizi ko ari basaza bacu kandi ntabwo watereta mushiki wawe. Eh, mushiki wawe munaza asugura abana. Ni ngaho tubana kuko turirwana. Murirwana? Wowe ntabwo wajya gutereta tata? Oya. Eh, sure. Nawe ntabwo gutereta? Oya. Eh, wow. Numva mubanye neza, mubanye nka basaza n'abashiki. Ibyo ntabwo bijya bizamo. Eh, wenda bateta ku handi wenda ukamusha cyangwa passe handi ku ruhande w'inshuti yawe ariko bitari mu handi. Kwaje.
Mujya muhaha passes? Eh. Ninde watanze pass hano? Na kari gaciyemo gusa muri twebwe tujya gutangira gukorana nka timu cyo nicyo kintu cya mbere twabanje kwirinda bana mfitemo nka sheri nagira isoni zo kuba nateza imana yanjye imbere n'umwarimu yagisha ibintu simbifate kuko harimo sheri wanjye ndagira isoni cyo nicyo kintu cya mbere twabanje ndino kumutekereza na panga zibagira ah sheri arandeba ariko iyo mvuga ati ni bro wanjye tuba turi mu kazi aha nta birenze so mwebwe ubwanyu murumva kubyina ngo ako muraniga nise ko muniga cyangwa munabyina gusa na kwiga nabo mwiga byose okay good so mwumva mwebwe mufitiye numbero kugera hehe muri uyu mwuga wanyu kubyina muzaba ibyo mwuga cyangwa no kwishimisha gusa ya twebwe dance ituri mu maraso twabigize umwuga nawe wabigize umwuga yego cyangwa wibuje hano kugira ngo utapolize ikindi cye hari aho bizagera ukagera ukaparika aho bizagera nkagira ahantu hakomeye cyane wumva ushaka kuzabyinira nk'uwe muhanzi kabisa wumva uvuga ngo gahanga niwe nshaka njye mfite inzozi zo kuzabyinira mu kindi gihugu eh reka nka hehe nko muri Amerika wose umva wowe nakayiga pa ujye ukubita hano bakobwa bagenzi bawe kabisa bakibura bakavuga kabisa ntabwo bagukurikira njye panjya nkora abagenzi bange bakibura bayita fama niyo umwarimu wanjye wayigishije bayita ituruka ku mbyino yitwa Afro House. Eh Afro House. Yeah. Wa none se waduhamo akantu gatoya tu. Eh wa gatoya. Aha. Aha. Ah. Aratwemeje kabisa. Eh Nawe mukobwa nawe watwemeze. Eh gwiro nawe ufa. Gwiro. Ufa. Aha ndagira ngo kugira ngo buri umwe bavuge ihantu yungu yukabese. Nawe mukubita gapa umwemeze none umwereke ko nawe ureze. Ewan, mwabibonye ko hari impano hano zitandukanye nyinshi cyane nawe undi mwana hano ushoboye Ewan ariko wowe uhe ufite impano nyinshi cyane zitandukanye hano coach wowe ku bwawe ubona aba bana nk'uko nguko ubatoza kandi ukabatoza n'ibintu bakabifata wumva mu mutima wawe umereye gute sinzi uko nabisobanura kuko feelings zindimo sinabona ukuntu nzishyira mu mabara bazibone ariko biranshimisha kubona ndemi ikintu cyaremwe n'undi nizeho n'undi mwana akaza akifuza kukinyigiraho akanifuza kukigisha abandi bazaza bato kuri bo so ni ikintu gishimishije cyane ni nayo mpamvu kukizera ababyeyi bamfitiye ubu sinagitesha ubusa ngomba kugikoresha umwana abereyo kutwiteza imbere agakura azi ubwenge n'ukuntu agomba kwibeshaho so ni ibintu byinshi mbigishirizamo biranshimisha kuba banyumva bakanabikurikira kandi kantu ugiye ushoboye kuba nagushimiraho ni uko warashoboye kuba waregereye ababyeyi baba bana kugira ngo namenye n'aho abana baba bagiye hato batavuga nk'abana bagiye mu bindi ibi ngibi bituma n'abana batajya mu biyobyabwenge ibyo biyobyabwenge murabizi ibiyobyabwenge mujya mubyumva mujya mubikoresha oya kirazira kirazira kubikoresha y'umwe y'ikiyobyabwenge bigenda gute utubwenge ukajya mu nzira mbi zitakagombaga kujyamo ndakeka koci wenda nubwo bigisha ibyo byo kubyina ariko hari n'indi nama ubigisha z'uburere kaba bigisha n'ibyo biyobyabwenge katari byiza ndakeka ko narwabibonera umwanya kwaba bari gahunda zikubye ntabwo okay urakoze ni ukuvuga ngo ikintu isomo rya mbere yuko twiga dance ngo move groove cyangwa basics za dance aho ituruka n'amateka yayo
umubyinnyi wese ikintu abashinzwe kumenya mbere yuko atangira kubyina ni ukwiga ikinyabupfura. Discipline nicyo kintu cya mbere kigishwa kuri twebwe hano mu kubyina. Utubaha umugenzi wa cyangwa umugenzi watakubaha nago haba harimo imipaka buri munsi. So iyo mipaka nayo tugira tubanza kwiga discipline. Discipline ni uko niba wa muntu yatuzama akoresha ibiyobyabwenge abaje kwica ishusho yacu, abaje kwica isura mbese n'umwuka mubi abaje kudutera teramo twe tudahumeka ibyo bintu aba yakoresheje. So ni ukuvuga ngo tubanza kwiga discipline, twigamo kwirinda, tukigamo no kugirana inama nziza zitari mbi kuko uwigira inama mbi tumwamaganira hirya. Okay. Sasa coach, ikindi kintu wowe nashaka kubaza nk'umuntu ashaka kugira ngo mbe mwaza mukwamubyinira group yanyu ingenda ganza bisaba nk'iki kugira ngo ucanga amafaranga angahe cyangwa bisaba iki kugira ngo umuntu ashobore kuba yabegera kugira ngo muze abahe akazi ko kuma mwamubyinira? Ikiraka umuntu aduhereje tuba ari ukuntu ashaka ko tugikoramo. Hari ushobora kuba rifite ubukwe bugira gusaba gukwa, sinzi dote, sinzi wenda za resepsiyo. Icyo gihe urumva haba harimo inshuro nyinshi kandi ikintu cy'ubukwe ni ikirori. Twe dukora mu kirori icyo ari cyo cyose kuko ibyo dukora bishimisha abatureba n'abaduhanze amaso. No kuvuga ngo buri wese ku kiraka cye tuganira bitewe n'ukuntu yishoboye, ntabwo tujya tugorana. Hari n'igihe tugira umuntu tuziranye waba ufite ikintu runaka dukeneyemo tukamufasha nawe akazadukenera ubutaha, ariko icya mbere ntabwo gukenerana cyangwa gufashanya byuzuza igifu. Ntabwo twakora dutahe mu nda turi zero. Urumva tugomba kureba ukuntu tuganira, iyo caje zindi zo ku ruhande nizo twishyuriramo. Kandi ikindi yaba yadukeneye ashaka kutuvugisha dufite contact address yacu ni email ya ndaganza 2020@gmail.com. Wow. Iyo niyo email yacu. Nomero za telefone ndo umuntu ashaka nko kubabona yababonaho? Ya mbere ni yanjye nkanjye uba lidinze, ni njye witaba mu biro mbese ni njye na sekreteri wabo, ariko mfitemo nabo nashinze inuzi imyanya yawe yo kuyobora team mu gihe ntabari ndi mu kandi kazi na team yanjye nkorana nayo. So nimero zanjye wansaba cyangwa se wambonaho ni 0 7 40 9 8 9 8. Okay. Wow. So akandi kantu nanonesha kubaza ni nk'izihe mbogamizi ubwanyu urede muhura nazo mushobora kumuhura nazo hano? Twebwe tutakubeshya urabona ahantu hadusanze niho dukorera, niho twatangiriye kuva twakwitwa ndaganza kugeza n'ubu niho tukiri. Ariko imbogamizi ya mbere ni ugukorera muri sare itagira umuryango, mbese turi wazi muri wazi birumvikana hanze. Iyo ni imbogamizi yo kutagira sare, suko twanze kujya mu bigo by'urubyiruko cyangwa se n'ahandi hantu hatandukanye. Nuko twebwe mu bigo by'urubyiruko deja harimo n'abandi ibigo ahantu biri hari bitari kure ariko bifite organization zabyo n'amaprogramme baba baratangije, kandi twebwe twahisemo kuza hano kuko ari ahantu dukorera ku buntu, tuzatekereza ibyacu ku giti cyacu iteza imbere. Bavuga ko urubyiruko rw'u Rwanda rugomba kwiteza imbere, nta muntu uzaruteza imbere usibye rwo rwarwo. So natwe twaje kwiteza imbere no kwihangira umurimo kamembe. So niko gukenera ibiraka, niko gukenera akazi ko gukora ahantu, gusa tukamakinga shuwa ko turigenga kuko twihangiye umurimo ku giti cyacu apana w'abandi. Yeah, ko birumvikana byo iyo imvura yaguye icyo gihe ntabwo mukora. Ntabwo dukora. Okay. Yeah man. So ndaganza na Akata Sakata Dance School. Yeah, twishimiye kuba twabasanze kuri street hano mu byinira. Kandi mukaba mwashoye kuba mwaduha uburenganzira kuba twabavugisha. Mu byukuri twabishimiye kandi cyane icyo tubifurije mukomeze impano yanyu niziza cyane. Natwe turabavugizi banyu dore bano bana nabo na Rwanda rw'ejo, ejo niho bazaba bayoboye igihugu, niho bazaba bavuyemo ibintu bikomeye cyane. So mubabe hafi abashoboye mubatere inkunga babone ahantu babyinira. Urabona ko iyo imvura iguye icyo gihe ntabwo ukina kwa gwari. Turirukanka buri wese arikoca mu nzira ze. Banyarwanda, banyarwanda kazi mwese mukurikiranye Rwanda paparazzi, kanda subscribe kuri channel YouTube. Ara! Wow! Wow!
kwibeshya.